Kurikira ibiganiro bya TV1 cyane cyane mwebwe mukunda ikiganiro Business Talk barwemezamirimo abaguzi abacuruzi abafite bahuriye n'ibikorwa by'iterambere ni kiganiro mwashyiriweho kugira ngo tujye tubafasha duhuze kugira ngo iterambere ribe ryagera kuri buri wese. Yes, ni ikiganiro muri kumwe nanjye Alphonse Ngiyumba ariko sindi kugikora jyenyine ndi kumwe na Aline mumaze kumenyera uri kumfasha gutegura kino kiganiro no kukibagezaho. Aline, amakuru yawe? Urakoze cyane Alphonse, amakuru ni meza kuri uyu wa gatanu. Tukaba tugiye kuganira n'ubundi ku mishinga yacu kuri business nk'uko bisanzwe. Yes, urakoze cyane. Ntabwo turi bube turi twenyine nk'uko twabamenyereje, turi kumwe n'abatumire bari dufashe kuganira ku nsanganyamatsiko y'uno munsi. By'umwihariko uno munsi twaganira ku nsanganyamatsiko irebera hamwe ubucuruzi bwo kuri murandasi. Aline, ubucuruzi bwo kuri murandasi abenshi babuzi nka e-commerce, ni ubucuruzi bwo kugenda buzamuka mu Rwanda butera indi ntera bigaragara yuko abantu bari kubwitabiraho cyane. Yes, uno munsi rero turi kumwe n'abatumire bari budufashe kuganira kuri buno bucuruzi mu Rwanda kugira ngo abantu babashe kureba ese na yahe mahirwe arimo agenda agaragara mu bucuruzi bwo kuri murandasi, ni zembogamizi, ni icyo abantu batazi ari abaguzi cyangwa se abacuruza. Ese ubucuruzi bwo kuri murandasi butandukaniye n'ubundi bucuruzi busanzwe? Niyo mpamvu turi kumwe n'umutumirwa wacu hano ibumoso bwanjye urari rwanjye, reka tugwikaze. Murakoze cyane, nishimiye kubana namwe. Amazina yanjye nitwa Nicole Hamisa, nkaba ndi umu IT specialist muri ICT Chamber. Ni ikigo cy'abikorera mu ikoranabuhanga, gifasha abikorera mu ikoranabuhanga. Murakoze cyane. Ari wanyakiriwe umuntu kwicaye iruhande rawe. Hanyuma na mugenzi wacu turi kumwe rero twatumiye uyu munsi akaba agiye kutwibwira akatubwira n'icyo akora aho gatoye kuko turaza kugenda n'ubundi tubigarukaho. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Vena Uzayisenga, abandi computer scientist, ubwo nize ibintu by'ikoranabuhanga ku buryo numva hari buhagije. By'umwihariko nkaba naratangije business yitwa Mapa Limited, ifasha umuntu wese ufite business cyangwa ufite service agurisha kuba yabasha kuyicururiza akoresheje murandasi atiriwe hayaringa mu software expert cyangwa se atiriwe atanga amafaranga yo kubikoresha kuko twaraboroheje. Urakoze cyane. Turi muri business cyase mu mishoramari n'ubushabitsi, by'umwihariko tuganira ku ikoranabuhanga, ubucuruzi bwo kuri murandasi. Henshi bishobora kuza kugora bamwe kubera amaterima ashobora gukoreshwa, ni ikoranabuhanga ni ibintu bitari bimenyerewe cyane mu Rwanda. Hari amaterima ashobora gukoresha y'Icyongereza, y'Igifaransa, ariko nagira ngo wenda duhereye kuri Nicole adufashe asobanura dukurikiye ubundi wavuze ubucuruzi bwo kuri murandasi umuntu abashatse kuvuga iki butandukanye n'ubucuruzi busanzwe. Okay, murakoze cyane. Ubucuruzi bwo kuri murandasi cyo nabuvugaho ni ubucuruzi, ni ugucuruza ukoresheje ikoranabuhanga, ukoresheje smartphone, ukoresheje telefone zigendanwa. Ahantu navuga ko bitandukanira, kera nkuko twari tuzi, twavuga nk'urugero iyo woherezaga message washaka kugira ubutumwa uhereza umuntu, byasabaga ko ugenda ahantu habugenewe ku iposta bikazamugera igihe cyararenze nushaka gutumika utamugeraho. Rero ubucuruzi bukorewe ku ikoranabuhanga buroroshye kandi burihuta. Hari ama benefits menshi, hari ikigaragaza ko bugiye butandukanye n'ubundi ubucuruzi buri tradition, kubera ko ubucuruzi bw'ikoranabuhanga tuzi yuko gusevingira time, uri mu rugo wahaha wagurisha. Nicyo navuga ku bucuruzi bw'ikoranabuhanga ukoresheje murandasi. Murakoze. Vena, wowe wari umaze kutubwira yuko by'umwihariko ufite platform yawe yitwa Mapa watangije ifasha abantu kuba bakora serivisi zitandukanye bakoresheje ikoranabuhanga, ubwo harimo nabwo ubucuruzi bukoresha ikoranabuhanga. Watubwira muri make uko wenda nk'uko igitekerezo cyaje no kugira ngo uvuge uti nk'umuntu wize ICT specialist, reka mfate ya mbere nkore platform izajya ifasha n'abandi kugira ngo babe bakora buno bucuruzi. Wari ubonye n'iki kidasanzwe? Kuki utagiye mu ikorere iduka cyangwa se ukore shop uko n'izindi technology ukavuga uti muri e-commerce mu bucuruzi bw'ikoranabuhanga? Urakoze Alphonse, umbaje ikibazo cyiza ariko kugisubiza byatwara nk'icyumweru. Ndabivuga ngendeye kuri experience nge nabayemo. Iyi business ngiye ko ni ya 13 mu buzima bwanjye. Ni ukuvuga ngo abizina nagiye natangiye mu myaka 9 y'amavuko. Nimwe mbivanga no kwiga mu rugo bankubita tundwana nabo buhoro buhoro, ariko zikagenda zipfa.
noneho uko isi igenda itera imbere mu ikoranabuhanga ibibazo bikemurwa n'ibisubizo na innovation. Rero innovation ntabwo iri kure ya computer, burya ibyinshi mubona no musaba uvuye muri computer. Nuvuga ngo n'umuntu wese ugiye kwiga computer science urugero wenda cyangwa computer engineering aba agiye gusolvinga ibibazo bisanzwe biri muri society. No muri business rero habamo ibibazo burya. Urugero ubyo umuntu afunguye iduka rye agakodesha inyubako agakemura ibicuruzwa abakeneye ko abantu baza kumugurira, ariko noneho ba bantu bari kumugurira bari digital, sibyo ufite ibikoresho byiza bya electronique, ufite portable devices, izo smartphone, izo laptops, ukeneye kumuricinga muri hand ze kugira ngo ubashe kumukonvinsinga. Kubw'iyo mpamvu rero hakenewe tool. Ntabwo computer ubwayo ikoreshwa harimo tool twakoze cyangwa se abantu bakoze kugira ngo bashe gukomunika hagati yabo. No muri business rero ibibazo byinshi bafite bigomba gukemurwa n'igihe tugezemo, icyo nyine cy'ikoranabuhanga. Naricaye ndareba ndavuga nko mu Rwanda urebye nka 30% cyangwa 40% hari statistics zihari basohoye umwaka ushize, urugero bakoresha internet. Ariko se ko internet buri wese ayifite kandi gucuruza kuri murandasi n'ibisaba gusa kuba umukiriya afite internet, abantu bazikoresha bakoresha iki? Bakoresha internet bakoresha iki? Sanga na computer na smartphone. Noneho ni yihe tool umucuruzi yakoresha agashyika kuri wa muntu ahari hose mu gihugu cyangwa ku isi hose, kuko internet ntabwo digira, ntabwo ari iduka riri physical. Nuko rero nagiye mbinjiramo, noneho ngenda nshaka uburyo ki nabikora mu buryo buhendutse kandi bworoshye kuri buri muntu wese ku rwego ariho, ku buryo abasha gusetinga online shop ibyo twita ngo na e-commerce cyangwa se mobile commerce, zimufasha nyine gushika kuri wa mukiriya we yazaniye i product imufasha gukemura ikibazo cye. Kuko burya abantu benshi iyo tugurisha ibintu twibwira ko abantu bakeneye wenda brand yacu, oya, bakeneye ko dukemura ibibazo bafite kugira ngo batugurire ubukemura ikibazo afite. Cya kibazo kugira ngo ujye kuri bukimukemurira none bikeneye kumujya mu buryo kiburi digital marketing cyangwa se amamaza muri telefone ye, abashe kubona ko ugiye kumufasha none abone ukuntu akugurira, abone ukuntu yafata umwanzuro. Twe rero ubwo twabonye ko umuntu wese ufite business cyangwa ufite service afite impamvu yayifunguye, afite impamvu ituma ashaka gufasha abantu nabo niba kuko babona wa muntu akwiye ari we bakeneye kugurira, tuborohereze nyine tubahuze babashe kugurana hagati yabo. Bivuze ntangiye kugusubiza neza. Ubwo rero bivuze ngo ubucuruzi bushingiye kuri murandasi muri iki gihe burakenewe kuko abakiriya bacu bose bakoresha murandasi. Ushobora kuba ufite physical shop, ufite abakiriya benshi bakugana uyu munsi, ariko wowe udashaka kujya online cyangwa se kujya kuri murandasi, undi mugenzi wawe muturanye ejo nabikora azagutwara abakiriya bawe, kuko noneho bazamuha serivisi muri sangiye mu rugo. Yes. Aline, mu gihe twategura kino kiganiro hari ibitekerezo, hari comment, ndetse n'abatabashe kubikora bashobora kuba batwandikira kuri telefone iri kuri ekara, bashobora gukoresha ubutumwa bugufi cyangwa WhatsApp bakaba batanga ibitekerezo n'ibibazo. Ariko hari ibyo wagiye wegeranya wavuga uti ari abagiye bakwandikira uti nshobora kuza kubibaza Vena by'umwihariko, ushobora kumubaza bimwe Vena ngo muriciranye wumvise urugendo rwo kuva ku myaka 9 ari muri business, ubu ni umuntu nkuko yabivuze avuga ati igihe ikoranabuhanga nararigize kugera ku rwego rushoboka, none ari no kubishyira mu bikorwa. Hari bimwe mu bitekerezo wagiye wakira warufite? Ibitekerezo ndabifite byinshi n'ibibazo byinshi cyane ko iki kiganiro duteganya ko tuganira uyu munsi nuko twashakaga kugira ngo twumve ese umuturage we bimumariye iki, kubera yuko e-commerce mwewe mwayitegura nk'abantu yenda bo muri ICT chamber mushyiraho amategeko n'amabwiriza y'ukuntu biri bugende, cyangwa se nkawe yenda ukora iyo technology, nta kintu kinini cyane yabimaze umunyarwanda atari buze kwikoresha cyangwa se nta kintu bimumariye. Nge rero ikibazo cyanjye ndetse ibibazo byanjye bikaba birakomeza kugaruka kuri iyo ngingo. Yenda ikintu cya mbere nshaka kumva ko turimo kumva ko yenda murimo kuzanira igisubizo umucuruzi, cyangwa se murimo gukemura ikibazo kugira ngo serivisi zigere ahantu hose muri rusange. Ese nkanjye w'umuturage, umuntu uri ahantu hirya mu cyaro cyangwa se utazi ibintu bya technology ko bimeze, ese we abifitemo izihe nyungu? Ese ngewe mbifitemo izihe nyungu nk'umuturage? Binzaniye ni ikihe gisubizo munzaniye? Nagusubiza. Akoze
icyo kibazo cyenda gusa nk'icyo yari yanabajije ni uko nabanje kugisasira. Mu by'ukuri iyo ucuruza ukoresheje ikoranabuhanga cyangwa se kuri murandasi, ubucuruzi ku mucuruzi nyirizina, inyungu ya mbere abona bizinesi ikorwa amasaha 24. Ni ukuvuga ngo niba Alphonse afite boutique nje kumugurira, ndaza amazina Alphonse ko nshaka wenda Juliette urugero, urayifite, turimo turavugana muri duka. Niba Alphonse bya duka rye riri online cyangwa se product yabo ndi mu bayimushyira online, nyenza njya kuri shakisha nkise ndashaka Juliette nziza. Niba Alphonse afite Juliette nziza, bahite bayima ndi wanjye mu rugo. Ubwo ngeze kuri no ku nyungu z'iki zo wa muturage nyirizina umukiriya, katumwita umukiriya. Na sacinga ya probleme ye bite n'ukuntu Alphonse ya marketinze ya product ye kuri murandasi. Hari amahirwe menshi ko Alphonse ariwe nzagurira, nkamugurira ndi wanjye, none nkahitamo uburyo ndi bumwishyure. Ndakwishyura wenda ugejeje mu rugo, ndakwishyura se online wenda uzanire mu rugo, byose bikorwe ndi wanjye. Inyungu ya mbere usevinze time, ukoresheje igihe gitoya, sibyo? Kandi none wabashije no kugira amahitamo y'umwanya hagije wo kureba ku maduka menshi yanda hari afite ibintu byiza online, wifatiye umwanzuro ikintu kikugezeho mu rugo kandi mu gihe gitoya. Nuvuga ngo ku muturage nawe ikoranabuhanga rimufasha kubona ikintu ari we mu rugo atahavuye. Yenda se nkomeje kukubaza nk'impamvu impamvu zimwe na zimwe zituma abantu rimwe na rimwe barusha yenda badahita bakoresha iyo technology, ni ukubera yenda kugirira icyizere yenda service murimo gutanga. Nk'urugero naguha, yenda umunyarwanda amenyere kujya ku isoko, ikintu agiye kugura akagikoraho, akakireba, akagihindukiza, niba ari n'umwenda umuntu akawuhindukiza akawureba, cyangwa se akawambara akabona ko mukwira. Ese ni gute umuntu yakwizera ko ibyo yatumije biraza kuza bimeze nk'uko yabishakaga? Hari muri business nk'uko nabivuze mu buzima busanzwe, umuntu ashobora kuza kugura ikintu iwawe ntibihure, umuha garanti rimwe na rimwe. Noneho kugira ngo ube trustable nk'umu business owner ufite iyo e-commerce, ufite iyo platform, hari uburyo ki umenyesha abakiriya ukababwira uti wenda ni harimo garanti yuko niba bitari byo uzatugara tuguha amafaranga tuguhindurire. Noneho muri existing e-commerce platform hari channel cyangwa se hari uburyo bakomunika n'abakiriya. Ibyo iyo bibaye umukiriya gutangira ubuhamya ubyo n'undi ufite impungenge yari mu kubaza hasi tuvugenda muri comments cyangwa se ama commentaire cyangwa ikizo batanga, wa undi akagutangira ubuhamya, binatuma byongera reality cyangwa se trustness ku bantu bakugurira. Ubwo ikindi nakongeraho kwizera. Ubundi ibintu bishasha bigiye biragorana, bitwara igihe pe, ariko nanone iterambere y'utarikurikiranye bitagendanye naryo riragusiga. Ushobora kuvuga uti wenda ngewe rwose simbyizeye, okay, abandi bazabikora, noneho wigire ku bandi. Ariko si byiza yuko wakwigira ku bandi kandi hari inzego zishinzwe kukurengera mu gihe waba wagize ikibazo. Urugero rwa hafi, muri mwaka ushize turi lockdown imeze nabi mu rugo, ibicuruzwa by'abantu benshi byaheze mu mabutike kandi ugasanga gikeneye, kandi noneho barimo gutanga pasi ku muntu umwe ku buryo ikindi kuba yakora akaba yanakwambara akikavaringa akaba yaguha ikintu cyawe mu rugo. None se hitamo ko tutazi ejo uko bizaba bimeze, byongeye bikaba haje ikindi cyorezo kindi, uzahitamo gutegereza ujye ku iduka ryafunze cyangwa uzahitamo gutuma umuntu akuzanire wishyure online? Ntabwo byumva. Iterambere riza hari abatinda kuryumva, ariko nanone bose buhoro buhoro bagenda bahinduka. Wenda ntabwo urugero telefone ziza mu Rwanda sinzi, hari abavugaga ngo ni za satani ngo muti byose ubusa bitayifite. Buhoro buhoro gusa, ariko byo rwose byo impinduka yije byo abantu basita ibirenge, ariko niko duteye kamere muntu. Urakoze cyane Vena. Nashaka kugaruka kuri Nicole noneho nk'umwe mu bakozi ba ST Chamber, nubwo twayivuzeho ukavuga icyo ukoramo, ariko abakora ikoranabuhanga bashobora guhita bumva ST Chamber icyo bivuze, ariko ntabwo ari buri munyarwanda cyangwa se buri wese ushobora kuyumva. Mundi ST Chamber y'umuntu iyo muyivuze umuntu yakumva iki, ni ikimariye abantu bakora ubucuruzi ari ubw'ikoranabuhanga cyangwa se n'ikoranabuhanga muri rusange? Yego, murakoze cyane. ST Chamber nk'uko nabigusobanuriye ni ikigo gifasha abikorera mu ikoranabuhanga. Urumva uko iterambere riri kuza,
rizamuka niko n'ibigo bishaka kwigisha aba youth urubyiruko abantu bose urana nk'umuntu asigaye yicara kumva yafata short courses aricara kumva yakiga computer yakiga kwicana yakiga Microsoft Word umuntu wese nyine afite inyota yo kumenya ese isi irimo iragenda itera imbere mu ikoranabuhanga noneho ibyo bigo byose bihari ICT Chamber navuga ko ari nka federasiyo yabyo irabihagararira ni ikigo cy'abikorera mu ikoranabuhanga. Okay, urakoze cyane. Aho nubwo ari wakabuze niko nashaka kungaruramo kugira ngo mbone ikibazo cyanjye kubariza. Iyo uroye noneho kusanya amatsiko yacu kurebera kuri bwa bucuruzi bwo kuri murandasi. Noneho ICT Chamber kuri bantu bakora bono bucuruzi bwo kuri murandasi n'abakiriya babo niki irimo ibafasha. Murakoze cyane umbaza ikibazo cyiza cyane. ICT Chamber rero ntago yibanze kuri abantu ngo baze bige gusa bariga se bigende bariga banashyire mu bikorwa. Rero ICT Chamber yazanye projet yihuzo. Iyo ihuzo igomba gukoresha ikoranabuhanga. Ihuzo ni projet ni platform ifasha ubucuruzi buto n'ubuciriritse. Amayika amasezerano yumva ubucuruzi bukorera kuri ikoranabuhanga turabyumva ariko birahari biri mu matwi yacu uko gusa ariko ntago bikoreshwa. Rero yaje gufasha wa mucuruzi uri hasi nkuko Venadia yabivuga yagiye nyunganira wa mucuruzi reka duhere ku banyarwanda babandi bari hasi batavuga ngo ikoranabuhanga ari umuntu wumva ikoranabuhanga kuva niri mureba ndacuruza ariko ngiyewe ibyo ngibyo sinshaka kubyumva ntago bindeba. Uwo rero niwo target ya ICT Chamber yaje nko kumukemurira ikibazo cyose ufite ku kintu kijyanye n'ikoranabuhanga. ICT Chamber yakigukemurira ihereye kuri wa muturage wese uri hasi ahereye ku bucuruzi bwe buri service arimo cya buri hantu hose abarizwa. Uvuga ngo wenda tutareye kure wa mucuruzi wo hasi ukoresha ikoranabuhanga cyangwa utarikoresha navuga gute arimo araryumvamo ibihuha ari aho ngaho kandi yitwa ngo abantu bose ngo tubizi ngo barikoresha murandasi barikoresha ama smartphone. Turebye dushyize kuzanisha abantu bose abakuze abana bari digitalize bari kuba bakoresha ikoranabuhanga. Rero turi kureba wa muntu ariziko rihari aziko rinabaho ariko nta makuru afite y'uburyo yarikoresha. Wenda ushobora nko waduha nk'ingero wenda z'ibibazo cyase uburyo bafasha nk'uburyo bubiri cya butatu umuntu kuryara umuntu ushaka kudukurikira akaba yahita avuga ati uko nanjye kira kibazo nari ngifite cyase ndi muri kira cyiciro wenda ushaka kugira ngo abadukuriye barusheho kubisobanukirwa neza uvuga ati nk'umuntu afite ikibazo iki niki kivuge ihuzo rimufasha muri ubu buryo. Ihuzo nagone narisobanuye neza ngo mbanze gusobanurira ukuntu rifasha abaturage. Ni rihuza nkuko twumva ihuzo twarifata nk'ikiraro. Nkuko ngewe tuvuga wenda mu Kinyarwanda cyimbitse umuranga aguhuza n'umuntu cyangwa tuvuze muri izi mvugo zaje pasi reka twabivuga gutyo ariko kugira ngo n'abantu bose n'urubyiruko rudukurikiye batavuga ngo ibintu nibitureba ni by'abacuruzi ni by'abaki. Oya, ihuzo rirahuza ni ikiraro rihuza wa mucuruzi mutoya uciriritse n'uringaniye rikamufasha kugera ku isoko digital market rikamugera nawe kuri iryo koranabuhanga ryamusize nawe akazamuka akaba kuri ubwo rwego bwo kuba ari digitalize akoresha ikoranabuhanga. Wakibaza ngo bikora bite? Twebwe dukorana n'abo bita abayiwaka. Umuyiwaka wenda ni terme y'aba IT ariko twabufata nk'umu agent. Umu agent ni wa muntu wegereye umuturage. Wa muntu wegereye umuturage amuri hafi amufasha uko ashoboye kose. Ahatamugerera hejuru wa mu agent ageraho umuturage atagera. Wa mu agent afite amakuru afite ama platform ama e-commerce ariho akora afite ama insurance afite amakuru y'ibigo bya leta byikorera bifite e-commerce bitazifite ariko bitange service yari yose bimukemurira ikibazo. Rero umu agent afite ayo makuru aragenda kuri wa muturage uri hasi aramufasha akamubwira ati ufite ikihe kibazo nagufasha iki
urumva watera imbere mu buhe buryo? Aramubwira ati ngewe wenda nkorera mu rugo nta hantu ngira ho gukorera. Aramubwira ese ntabwo ngiye nizeye ibyo bintu, ariko umu agent kuko amwegereye amugezeho, yaba twebwe nk'ihuzo twamufashije ku ikintu cya mbere kumukemurira ikibazo, kumwumva tukumva ikibazo cye, hanyuma tukaza turi igisubizo cyo gusubiza ikibazo yari afite mu bijyanye n'ikoranabuhanga. Yenda ikindi kibazo nshaka kubaza by'umwihariko nkakibariza nk'abakiriya, cyane ko nanjye ndi umukiriya buriya nkagura n'icyo kibazo, ni ese nk'iyo yenda ndimo kugura ikintu, yenda mu minsi yashize tumaze iminsi tuvuga ku makuru y'ibibazo byo kwishyura na telefone, ugasanga ibiciro biri hejuru, mbese bino bya e-payment, mbese uburyo bwo kwishyura na telefone. Ese murimo gukemura gute icyo kibazo yenda cy'ibiciro bikiri hejuru byo kwishyura na telefone, cyane ko iyo umuntu atanze command icyo gihe bari buze kwishyura yenda na telefone cyangwa se ari bwishyure n'ikarita ya bank. Ese icyo kibazo cyo murimo kukirebaho gute, murimo kugikemura gute? Yego murakoze. Ikintu navuga ku icyo kibazo, ikintu cya mbere twebwe proje yacu kugira tworohereze mu muturage nagira ikibazo, nagira confusion, onboardinga ku buntu. Ihuzo ikora for free, ni ubuntu, umuntu turamushyiraho ku buntu. Twebwe ikintu cya mbere ese ntabwo wavuga ngo si umuturage niba azamurira ibintu, niba bamushyize kuri iyo e-commerce ese azabona inyungu gute naho hantu ho kwishyura. Avuga ese ngewe nimba tuvuge bankize onboarded bakanshyira nko kuri, tuvuge nk'urugero bankize nko kuri platform ihari aho ngaho, iyo platform se ngewe inyungu zanjye ni izihe? Yenda nabonye ko yenda mukoresha WhatsApp shop. Yego hari uburyo butandukanye. Nyine ubu ngubu uri kwibaza uracyafite ikibazo, ihuzo ije gukemura buri kibazo cyose cy'umuturage. Umuturage aravuga se ngewe uko ncuruza muri boutique nkeneye e-commerce, oya e-commerce irahenze, aba developer barayikoresha ibintu byinshi. Hari abantu bageze bakoresheje e-commerce, ariko ngewe muno mfite smartphone yanjye, mfite smartphone sinjya mbura internet, mura ku megabyte nshatinga n'inshuti zanjye, babwira ese dufate na wa mucuruzi uri muri chic muri downtown uri gucuruza inkweto, imyenda, afite uburyo akoresha yohereza amafoto mungurire, arapostinga ku ma status. Aha rero ihuzo yazanye iyo projet yo kugira ngo wa muntu yituma abantu bamurambirwa ngo kuki ukomeza kunyereza amafoto narambiwe. Uri kubona abantu basigaye ibintu amastati ugafungura ati narabihaze, amafoto ni menshi. Rero yabazanye icyo kibazo, icyo gisubizo igakikemura muri ubu buryo, ivuga ati turagukorera WhatsApp shop ubwa mbere iri free, iri urubuntu rwose, turagukorera ku buntu. Nurangiza ucuruza ibintu byawe, wowe usharinga. Ni WhatsApp shop twayifata nkaho ni shop ikorewe kuri WhatsApp. Ni kugura no kugurisha binyuze kuri WhatsApp. Abantu bose basigaye bakoresha WhatsApp muri iki gihe, niyo communication iri easy, yoroheje, ifasha abaturage, ibabangukiye cyane. Nko muri iki gihe usigaye usanga nk'umuntu ntiyaguhamagara ko yakwandikira kuri WhatsApp na SMS afitemo, ariko afitemo megabyte. Kuki rero ubwo buryo tutabukoresha? Ayo mamega waguze utayakoresha ucuruza cyangwa wowe ugura, bikorohereza buri muntu wese impande zose. Rero urafata link babukoreye WhatsApp shop, twakoreye WhatsApp shop, iyo link ukayisharinga ihora iriho, uyisharinga abashuti bawe, ama WhatsApp group, ukayishyira kuri status. Hanyuma uyu umuntu afunguye iyo link aragenda akodaringa ibyo ashaka kugura byose, akagura buri kimwe cyose ashaka. Hanyuma akohereza message direct ako kanya, message yuko yaguze, nimba ari delivery, nimba ari pick up, aba ari location, akaba yaza kugura kuri shop yawe. Nimba ari wa muntu ushaka kubikorera. Ukavuze iyo umuntu aguze, uvuze wenda aguze muri shop yari muri chic cyangwa muri miki cyangwa ahandi hatandukanye, nuvuga ngo uwagure ntabwo ari udelivaringa, ni wundi uza kubyigura cyangwa harimo nka kategori ebyiri. Nkuko tubizi ubu ngubu delivery irimo irakora cyane,
kugira dusevinge wa mwanya wabuze ukujya gushopinga, wabuze umwanya, wabuze ukujya guhitamo, ariko ushobora kuba wicaye mu rugo utashye uvuye nko mu mirimo yawe urananiwe, ariko wibutse ko ukeneye iki, ejo ndashaka kwambara uyu mwambaro, nibutse ko nyine amavuta yo kwisiga, sindi buhangayike. Wa muntu wa nyiri shop yashyize hariya, yashyizeho social commerce nka WhatsApp shop, uragenda wowe uyigure direct ako kanya ahita abona message ko uguze, arakuderivaringira kuko yabonye ibiciro, nta zindi discussion cyangwa ngo kubageninga ngo yenda se ukira aho ngaho yishyura gute kugeza uyu munsi? WhatsApp shop umuntu yishyura gute? WhatsApp shop ubungubu ahubwo twanashishikariza na MTN kuyimenya ikakorana na WhatsApp shop. Umuntu aba yashyizeho code zibura, bizi ko abantu bose basigaye bafite amakode momo code, umuntu ashyiraho muri description agashyiraho momo code yiwe, yarangiza iyo haba yabonye ibiciro, iyo direct abonye message deja uba wamukonfirmye ko bihari biba biri available. WhatsApp shop ntabwo yashyira ibintu bitari available, oya ishyiraho ibintu biri available, ubwo umuntu ategeka ngo ndategereza ngo uzabiboneje, hoya ni cyagiye cyo korohereza nk'amahika amasezi urodaringo bakavuga ngo tegereza ukwezi, tegereza iminsi 3. Okay, wenda Vena nari mbonye ari muba sinzi nimba ukoresha nawe ihuzo cyangwa se hari ibyo ukora byagaho cyangwa se uri mu bayi developer, kuko ihuriweho n'abantu benshi cyane, wenda wadusharinga experience yawe. Hari ikibazo byamubajije ngo nk'umukiriya ni iki ihuzo rizamufasha byekenye ni ku biciro, wenda kuko abona yagiye kwishyura mu mafaranga menshi. Ndahera nko kuri case yanjye, nahuguraga abantu mbaha soft skills, bameze nk'aba agent nkuko bivugaga, ariko nashyizeho price, mvuga ntabwo nahugurira umuntu ubuntu ko nta n'agaciro yabiha. Ariko ndibuka mbere yuko ntugura guza batch ya mbere barambwiye bati hoya ari amafaranga yakorewe, turashaka kuhugura abantu benshi bashoboka, kiriya kiguzi bigira ubuntu, turicara turaganira ngo igiciro nkikuraho. Ngarutse nyuma gato kuri ihuzo rifite na website ya cyangwa twite platform, aho usanga mu kuri ibyo bakora, ariko by'umwihariko hariho kategori urugero nk'abakora ama e-commerce bafite noza igiciro bariho. Niba ugiye kugura ikintu ujya ku ihuzo akadomo Elnawa cyangwa se RW, ugende urebe kategori y'icyo ushaka, ahantu haranisha bariho babifite, umanze urebe ninde uri kugurisha kuri makeya, kuko amaduka yose yafite mu ntoki zawe noneho kandi mu kanya gato, na application ya telefone wadamuduka muri Google Play Store, makamanzu ukareba kompara ibiciro mbere yuko ufata icyemezo. Ndanizera ko no muri transaction nibyo zuba ngo wishyura amafaranga menshi. Nabonye hari ipaji y'abantu bagurisha service, nabo wenda kuri kose nabo barabaganiriza burya, ariko usaba aratitiriza, wenda naho uzabona byagabanutse nko kushiriza kugenda, mfite icyizere kuko nge bangezeho, wenda n'abandi babagezeho, dutegereze turebe ko biri kose. Wenda mbere yuko dukomeza twumva byinshi na experience yawe, twafata akanya gato kugira ngo dukurikire ingingo z'ingenzi z'amakuru y'aho dutegurira, then tukaza dukomeza twakira n'ibibazo by'abaturage, abadukurikiye, abaklienti mu buryo butandukanye. Ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za TV1, ni umwanya w'ingingo z'ingenzi z'amakuru turimo kubategurira, muri kumwe nanjye Aime Bote Mushashi. Mu murenge wa Rusenge mu karere ka Nyaruguru hari abaturage batishoboye batujwe na leta, nyuma umuhanda wa kaburimbo uri gukorwa urabasenyera unabangiriza imyaka barabarirwa, ariko babuze uko bishyurwa amafaranga babariwe kubera ko ngo bamaze igihe barimwe ibyangombwa by'ubu butaka batujweho. Abubatse ibyumba by'amashuri ku kigo cy'amashuri abanza cya Muvandimwe cyo mu murenge wa Murama mu karere ka Kayonza barataka inzara, bavuga yuko batewe no kuba kuva umwaka ushize batarahembwa amafaranga bakoreye. Abatuye mu kagari ka Nyagisozi mu murenge wa Mutenderi ho mu karere ka Ngoma barasaba gukorerwa ikiraro kibahuza n'umurenge wa Murama, dore ko kutagira ikiraro bituma bahera mu bwigunge kubwo kubura aho banyuza ibicuruzwa byabo kandi ngo beza ku kigero cyo hejuru. John Mahama wahoze ari perezida wa Ghana yikuye mu butumwa yari yoherejwemo n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe mu gihugu cya Somalia.
zari ingingo z'ingenzi z'amakuru turimo kubategurira. Mwari kumwe nanjye Aime Bote Mushashi. Reka mbifurize kugira ibihe byiza no gukomeza kongerwa na gahunda TV1 komeza kubategurira. The day the world stopped was the day we found where to go. From now on, we're not going to leave anything on our plates. Because we've learned to savor the moments that were always there. And they never tasted this good. Ni gute nakwigurira matera ya Dodoma ikangiraho ntiriwe mva mu rugo? Shyira application ya iwacu online muri telefone yawe. Niba usanzwe uyifite, jya muri Play Store, wandikemo iwacu online, ukore update kugira ngo ubone application nshya. Niba ukoresha iPhone, jya ku rubuga rwa wa_iwacu_lawa. Fungura iwacu online, manuka hasi, maze ukanda handitse matera Dodoma. Urabonamo matera nyinshi zitandukanye ndetse n'ibiciro byazo. Hitamo matera ushaka, hitamo uburebure, ubugari n'umubyimba wifuza. Urabona ko igiciro gihinduka bitewe n'ibipimo wahisemo. Kanda kuri buy now kugira ngo utange commande. Niba utayandikisha, shyiramo nimero yawe ya telefone. Hitamo uburyo tuzakugezaho matera yawe. Tubwira amazina yawe ndetse naho utuye. Hitamo uburyo bwo kwishyura. Emeza commande. Biroroshye. Ufite ikibazo, twandikire kuri WhatsApp cyangwa uduhamagare kuri nomero 078 00 44 543. Pasi mirongo yose za Airtel niyo mahitamo nyayo. Niba wifuza kuba agaciro amafaranga yawe, ukubirwa iminota kabiri ugamagara mirongo yose nta mpungenge. Hari paki z'amasaha 28 aho ku mafaranga 100 uhabwa iminota 10 uhamagaza Airtel n'10 ku wundi murongo. Ku mafaranga 150 ni iminota 20 uhamagaza Airtel na 20 undi murongo. Naho ku mafaranga 200 ni iminota 35 uhamagaza Airtel n'indi 35 ku yindi mirongo. Hari n'iz'icyumweru aho ku mafaranga 500 uhabwa iminota 70 uhamagaza Airtel n'indi 70 undi murongo. Ku mafaranga 1000 iminota 160 uhamagaza Airtel n'ijana 160 undi murongo. Naho ku mafaranga 1500 ni iminota 280 uhamagaza Airtel n'indi 280 undi murongo. Buri paki mirongo yose uguze ubu ufite SMS 10 kanda kanyenyeri 255 kanyenyeri 3 uhitemo paki mirongo yose ikunogeye. Va ku giti dore umurongo. Imukira kuri Airtel, umurongo wizewe. Tuhaye ikaze ikigo cy'amahugurwa y'amakoperative bagwiyemezamirimo ndetse n'ibigo by'imari biciriritse. Ishuri ryacu ritanga amahugurwa y'umwuga, muhava mu buhanga ngirakamaro mu kwishakishamo ibisubizo n'icyerekezo nyacyo mu bucuruzi, bikabagira impuguke mu mirimo mukora. Abatoza bacu ni inzobere mu gusangiza ubumenyi no mu gushishikariza buri wese ibyigishwa muri buri cyiciro. Gushyira mu bikorwa ubumenyi n'ubuhanga bihambaye bituma akazi kibandwaho. Ifunguro ryujuje ubuziranenge ku mahitamo ya buri wese turigizweho n'itsinda ryiza ryo mu gikoni ku gihe cyabigenewe. Dutanga amacumbi yujuje byose nkenerwa ku bitabiriye amahugurwa, ukanezezwa n'uko ibintu byose by'ingenzi mu mibereho yawe ya buri munsi ubisanze iwacu. Nyuma y'amahugurwa, mu gihe buri wese asuzuma uko umunsi wagenze, tubifashwamo n'ubusitani bwuje amahumbezi, ikibuga cy'imyitozo ngororamubiri ndetse n'ahantu heza huje ubwiza habonekamo ho gufatira ibinyobwa na mucoma mpuzamahanga. Abakozi bacu baba bategura amahugurwa nkarishyabwenge ajyanye n'ibikenewe mu nzego mubarizwamo.
gukorana n'imiryango mpuzamahanga bidufasha kwigira ku bikorwa byiza ku isi no kubihuza n'imiterere y'u Rwanda. Si ibyo gusa, imbuga iri hagati y'ubusitani bwiza n'ibyumba bya RISEM binakodeshwa mu bikorwa birimo inama cyangwa ku bikorwa byihariye ku bantu nk'ubukwe cyangwa se n'ibindi birori. Twishimiye kubana namwe mu gihe cya vuba kuri RISEM. Sura urubuga rwacu kugira ngo umenye byinshi. Yes, reka dukomeze n'ikiganiro cyacu turi kuganira ku bucuruzi bukorewe kuri murandasi bumenyerewe nka e-commerce, aho turimo tuganira Venare maduha ibisobanuro bitandukanye kuri experience yo ku ihuzo. Ariko Venare noneho waranakoze, ufite platform zawe, ufite abantu bagiye hostinga kuri platform yawe, ufite ubuhamya navuga buhagije ku bucuruzi bwo kuri murandasi. Nagira ngo noneho burya nta gikorwa kitagaragaramo challenges n'imbogamizi muri rusange. Ambere uko tuza kwakira ibibazo by'abadukurikiye, watubwira ko ni nk'ize mbogamizi ubu abantu bari mu bucuruzi bwo kuri murandasi bari kugenda bahura nazo, nize challenges zigenda zibagonga cyane cyane twibanze mu Rwanda. Nta guciye mu ijambo Alphonse, yenda mbere yuko tuvuga kuri challenges zihari, cyane ko twanatangiye tubwira ko business yawe watangiye business ufite imyaka 9, wakomeje kutubwira impamvu tugomba gukomeza gukoresha murandasi. Ariko nashaka yenda mbere yuko tuza kubihuza na challenge, ukamaze ukatubwira wowe ibyo ukora ni ibiki, ukatunyuramo muri services zawe, none ugakomereza utubwira yenda nizo challenge. Murakoze cyane. Imbere y'uko mvuga serivisi, reka manze mvuge ikibazo cyatumye ahubwo kampani ivuka. Birebye rejo ya Afurika muri rusange, niyo wajya muri ya ruguru bita ko bateye imbere cyane, cyangwa na South Africa mbere ya Covid gato, online marketing ya African product byari ikibazo. Wasangaga ushaka ikintu ukabona kuretse za Amazon, Alibaba, Uber, ibiki byose. None manza nkora ubushakashatsi, ese kubera iki abanyafurika batagira batabaho bishakisha product bitabona izina Afrika hari iki? Abona bashije guhura nabo bose bamiraga yuko bihenze kubikora. Cya kabiri, guhema umuntu bimukorera mu gihe bari bikora bikanatwara igihe kinini. Bivuze ngo niba n'umucuruzi ubwe afite ikibazo cyo kuba yabasha kubigira n'umukiriya ntabwo azanabirota. Rero dushaka uburyo ki twakoroshya izo mbogamizi bafite, ariko tunatekereza ku mpande zombi, ku mucuruzi nyirizina n'uzajya kumugurira. Dukora platform yitwa mbetwa twitwa .rw, ubu yitwa apple.com, kubera nyine technical issues zaje kuvuka. Ifasha umucuruzi kuza agakiriya account nk'uko wajya kuri Facebook bisanzwe, tukabanza kuri dashboard yacu, ugasetinga shop yawe nk'uko bishaka, uko ufite ibicuruzwa byawe niko bishyiramo liste yabyo, amafoto yabyo, ibiciro, kugira ngo umuntu ushaka kugurira azabone ukuntu nyine ahigira amahitamo. Wamara kubishyira neza ugapublishing, icyo gihe ni kubaka iyi service yo kubaka. Ubasha publishing ku platform yashoboka, kuko Play Store cyangwa se as e-commerce, App Store nk'uko bishaka, kugira ngo wamukiriya n'umwanya gusakisha mu market ari online nawe uzagira visibility nk'uko abazungu bari bazifite. Mu 2019 gufata success, ariko success twagize nyine yari testing tubona birakunze, n'utangiye kujya no tureba ni iki noneho iyi business ni ikeneye, niba ari hotel ikeneye ibiki, niba ari manufacturer akeneye ibiki, niba sari supermarket akeneye ibiki, niba se wenda ari event organizer akeneye ibiki. Yano twongera features nyinshi n'ubu turacyazongera, ariko izibanze zicenye na e-commerce waba utanga service cyangwa product, ubu ngubu birakunda ku giciro gitoya, wowe mbese n'ubuntu urabyikorera ku buntu, none ukajya amafaranga ya service tuguha, kuko management n'ubundi ukenera kuza kurongera kuri platform yacu kugira ngo updating
za app zawe aho wagiye uzikira zose arizo twita mobile application cyangwa se e-commerce version ariko irasosiye kuri iyo mobile application ubikorera umuntu umwe utari umu IT kandi ukapudetinga ama app yose ku ma platform yose sinzi namushubije. Urakoze cyane. Hanyuma bakomeza natubwira kuri izo challenge yari arimo kuvuga yenda ugeneye kuri ubwo rugendo kugeza uyu munsi aho mugeze ibyo bibazo. Kamanze subize kuri side yanjye challenge yanjye nahuye nayo ngiye gushaka umukiriya wa mbere yarambwiye ati se ngiwe ahubwo mbwira urubuga ruri popular rufite abakiriya benshi ariko nzagurishirizaho ndavuga nti ngiye icyo kibazo icyo naje nje gukemura niba ukeneye physical shop yawe uyifite hano kuki utagiye gucuruza mu iduka ryo kwabona k'amaturage ninduguha ibyo urimo gucuruza mbere yuko njya kwishyura n'umukiriya wawe nzabona ku ruhande undi muntu uri kuvuga ngo similar product bisa ushobora no gutanga igitekerezo kigurira abantu kubi birahendutse ariko wowe ushaka gukorera ibi n'ibi rwose byawe shop yagiye ari yawe brands avuga ati hoya ati nta telefone bazaba bafite ntibazazestara avuga nambo very challenge ya mbere ntabwo ikibazo ari telefone ikibazo ahubwo ni uburyo icyo uzamugeraho uwo muntu application niba iri hariya simo ko umuntu yese abyango ayifungure hari uburyo bwinshi tubasha kubikemura ibyo bivaho ngarutse ku rundi ruhande rw'abandi rero challenge bahura nazo umuntu agira platform iri online ariko adafite product urumva afite service n'abatanga yajya kuri umucuruzi yamubwira ati reka nkucurize umucuruzi nta foto afite igicuruzwa cye ntazi no kugisobanura nawe ntuzi kumusobanura business ye deje urumva hagahita hazamo gap sinzi no kumvira imbogamizi ihari hari umuntu uri hari ufite ibicuruzwa ntazi kubisobanura nta mafoto yabyo agira kandi azi kubigurisha mu iduka rye niba ushaka kumucuriza nawe aje kumuganiriza ariko nawe ntazi business birasaba ko ajya gukora iki kuyiga ari byo kandi urumva harimo gap niyo mpamvu rero ihuzo ryaje buriya batanga n'amatraining yigisha n'ukuntu abantu nyine bategura izo content kugira ngo bashe kuzo umuntu agufashe wabyumvishije rero challenge nubwo zihari leta yise ibibonera hafi sinzi uburyo babigenjeje ahari uko nahari twashakishaga n'abashakishaga bahita bashaka babona uburyo ki ubwo bahuza abantu bose kugira ngo babashe kuzikemura ariko ntabwo nyine zari zashira kuko buri myumvire y'umuntu cyangwa se ubumenyi ntabwo ari ibintu ukora mu ijoro rimwe cyangwa se mu cyumweru kimwe bitwara igihe ariko byo abacuruzi rwose bose bafite ibicuruzwa wige kushaka amafoto yabyo n'ibiciro byabyo n'uburyo batanga message wenda za promotion zabyo kugira ngo bamuntu ugiye kubacururiza naza akahashyika agiye kuvugana nabo cyangwa se bagiye kwikora application yabo bari bafite content zihagije zikenewe kugira ngo zijye kuri murandasi. hari covid yaje isa n'itunguye abantu n'uburyo wenda bwo gukoresha murandasi mu buryo bwo gucuruza bwari butara abantu batarabwinjiramo cyane ntekereza nta platform nk'eshatu n'eshanu twe dufite mu Rwanda abantu ubona ko bahumutse abo bayiti basa n'ababikangukiye za delivery zitangira kuza ari nyinshi cyane ama e-commerce arimo araba menshi cyane ariko ubu ngubu uracayirije ukabona e-commerce website platform ruvuga ngo biri kuba nkaho nimba nabyita ko umuhayiti wese arimo ashaka kuba ari cyo ahita yikorera ari nawe ahita agaragara icyo kintu cy'ukuri ushobora kubona platform ukaburaho product sibyo ugasanga udasobanutse none muri kubona ino nkubiri y'ama e-commerce rimeze idashobora kuba nanone ikindi kibazo cyo kuba muri cya gihugu abantu bataramenyera batarizera ibintu by'ikoranabuhanga urumva kuko ntabwo turamenyera kugura online harimo n'imbogamizi nk'uko igeze ku kibazo yo kwishyura abantu bari gutinya gukoresha amakadi yabo wenda nujya kuri Momo Pay bo bashaka kubitinyuka ariko ntabwo abanyarwanda bari zitangira kwizera security y'amakadi yabo cyane cyane barimo bishyura ku ma website yo mu Rwanda nayo hanze muri rusange ntabwo ari mu Rwanda gusa ndumva mu bo twaganira benshi bavuze ko harimo icyo kibazo cyo kuba atatinyuka gukoresha kadi yiwe none nihazamo n'urwo ruhererekane sinzi niba babasha no kujya muri competition bose ngo tuvuge yuko ari byiza kuko harazamo competition uri kubona ni nyinshi cyane ntabwo ari we challenge hagati y'abatanga izo service n'abazikeneye bakavuga ati bino bintu ntabwo turi bubyizere kuko ari buzemo abatizewe abizewe biba benshi cyane yes
Okay, murakoze cyane icyo kibazo rwose niyo mutakibaza twari kuva hano tukibibwiriye ubwacu kuko twebwe ikintu twaje gukemura ikibazo nagobwo twaje gutera ikibazo. Ikintu cya mbere e-commerces ni menshi ariko ntabwo azwi nta nubwo yizewe. Twe turakora iki rero? Ikintu cya mbere dufata umuntu ufite product ufite content wo ngubwo twafashe nyiri e-commerces, turafata content dufate ufite ibintu biri quality uri registered. Ikintu cya mbere tugomba making sure nuko ari registered. Rero uwo muntu iyo ari registered aba yizewe, noneho tugomba no kubanza kweseya ese biragurwa birakoreshwa ni bande bigeraho. Rero niyo mpamvu twazanye ihuzo ntabwo yihutiye gushishikariza abantu bose ngo ubyuke utekereze e-commerce ndi umucuruzi ndashaka e-commerce oya. Irimo irabategurira ibintu bigiye bitandukanye. Hari abantu bigondera e-commerce kuko ari company wenda niyo tutakwibanda ku ihuzo na service yayo ndashaka wenda nko kurebera muri rusange nk'iyo mu mbone ya nuze ICT Chamber iyo mubona urwo rusobe rwayo ma e-commerce ari menshi cyane wenda mukanatekereza uti reka abeho ihuzo riyahuza ariko ari maza mubona muri behind hari inyuma atazaba ikibazo cyakurira kuvuka ndavuga wenda usubije nk'umuntu turutse muri ICT Chamber kurusha kwihuza. Yego ICT Chamber yazanye ihuzo kuko yarebaga abantu ni ICT Chamber nko kwumva ni ikoranabuhanga izi cyane ku ibintu by'ikoranabuhanga biri kugenda bizamuka. Irarebe ukabona umuntu wese ari kubyuka aratekereza e-commerce ariko n'uwo muntu ntabwo afite aho abarizwa na produit ntaki ari aho wenda n'uhafite ari uno muntu wenda tuvuge arazwi ariko abantu barimo babandi bose bari kuza bamugwaho bari kumutsikamira bigatuma atanagera aho yagomba kugera kandi afite content afite product. Rero inyuma turebye inyuma ukuntu bimeze ihuzo yaje gukuraho icyo kibazo cy'abantu bose bari kwihutira kuvuga ngo ngewe ngo nanjye ndashaka e-commerce oya. Niyo mpamvu iri kwashyiraho na social commerce. Hari e-commerce platform kujya kuri website, hari kubaha training bakaba bakoresha mobile app kuko abantu bigondera telefone kuko bakigondera laptop. Rero ikaba none umuntu wese afite WhatsApp afite Instagram afite Facebook yacururizaho. Curuza kumenya noneho ahantu uri, menya position uri n'ibyo curuza n'uburyo bigomba kugenderwamo. Okay, Vena ndabona hari icyo ashaka kongeraho. Muri rusange si abakiriya gusa bafite ikibazo n'abafite platform bafite ibibazo. Buriya batangiye business ari benshi icyarimwe ariko batarakoze muza nabyita nka assessment cyangwa se ubushakashatsi kuko buriya kugira ngo ujye e-commerce mu Rwanda hari itegeko ryari ririho mbere yuko ihuzo rivuka ryashyizweho na BND na Minicom aho bavuga ngo niba uri kwiyunda gutora ambition hagati yabo utari financial institution umva amafaranga wenda urayabika urugero ese uyajyanye utayahaye babandi uri kugurishiriza bakagusaba photo guarantee cyangwa se wenda mortgage ugomba kuba ufite iri hariya. Urumva umuntu ukirangiza ku ishuri ufite skills ze ufite iyo budget byamanje kuba ikibazo buriya ntabwo bamuvuze ariko barakubiswe kuko ndabizi nange byambayeho. Uwo ni wa mbere. None hakaba undi nanone nawe utuma wenda bishyurana atayabika. Tegeko riravuga ngo ni ingingo sinika neza ariko ndibukana igika kimwe kivuga ngo niba wishyuza amafaranga y'umuntu wishyuriza umuntu amafaranga akajya kuri wa muntu ntuyamubikire urumva initiating a payment ese natamushyikaho tuzishyuza ndi mugasanga baye block bivuze ngo ihuruzo rikimara kuvuka abo nabo biyandikishije babiganiriyeho uko biri kose sinyeka ko ari bose babonye ingwate ashobora kuba hajemo garanti none ya leta yo kumanza kubihangana kuko barabazi noneho turakuzi wowe ukorera ahangaha niko nkeka ariko kuri side yanjye nabwiye nti by'amafaranga ntabwo nayaba banshaga miliyoni 100 za garanti none se ngire imyaka 5 yo kushaka solution ntabwo nshaka kuvuga ngo nabonye nande ariko ntaho ntagize ndakomanga kisi kari itegeko tugize gute ubwo payment mbanyikuyemo
hanyuma ukinjiza utazayabura ukajya kumfungisha kuko urumva wunguka gute payment yavuye. Okay, kuba uri secured ntibihagije, buriya nta muhanga mu kwirinda n'abahakazi cyangwa se ibisambo nabyo byiga ubundi buhanga, ariko leta yo rwose nyamabwire ngo yashyizeho polisi, uramutse ugize ikibazo uriya muntu iriya entity zabo yaguhaye serivisi hari ubwo izakwishyura cyangwa se bazabiryozwe kuko byo amategeko arahari arasobanutse, nta mpungenge bakwiye kugira ku mpande zombi rwose amategeko n'amabwiriza nibarengera birahari bitewe n'ukuntu uri ku yindi side runaka. Okay, ndabona hari abatangiye kohereza babaza ikibazo wanze ari nawe kiri bugeho cyane, ati mwakoze ni ikiganiro cyiza cyane, abantu benshi baba bafite amatsiko kuri e-commerce kuko ni ibintu biri kuza cyane n'uburyo twayizera ihuzo nk'uko muri kurivuga rishobora kuba igisubizo, ariko aragira ati none se ko muvuga ko mufasha kumenyekanisha no kumenyekana kwa bariya bose ku bakiriya n'abaguzi mukabahuza ariko tukaba tutari tubazi, so sinzi aho muri babwire wenda kumenyekanisha aho bikorerwa cyangwa se naho babasanga muri rusange. Murakoze. Ihuzo nka isitishamba yazanye icyo solution yo kugira ngo isubize abaturage rwose. Dufite aba agent muri secondary cities, navuga nyine imijyi yegereye yunganira umujyi wa Kigali, imijyi yunganira umujyi wa Kigali. Hari n'aba colleague cyangwa abantu dukorana ubu ngubu aka kanya bari muri Musanze na Rubavu, bagiye kubabwira ihuzo ikora ibi n'ibi ngibi ije kubafasha iki, za Rwamagana zose aho hose, za Kayonza, Muhanga, ahantu hose hari ubucuruzi tugomba kugerayo tugendeye ku mibare dufite aba agent nkuko twavuze kuti ntabwo wavuga se nimba tuvuge muri abakozi ICT chamber katubare muri abantu runaka muzagera ku baturage mwese gute cyarimwe se hari abazahezwa. Ni muri izo nzira rero zuko twakoresheje aba agent bagera ku baturage, wa muturage wawe ukwegereye muganira uzi ikibazo cye. Dufite bose hamwe 335, hanyuma 180 bose bagiye bafite ama platform twabahereje, nakubwira wowe mushinzi platform ukora ibi n'ibi ngibi, wenda itanga serivisi wenda z'irembo, itanga navuga ku deliveringa amanu iwacu ngomba kuza tugahuza iwacu. Urumva rero umuturage uwo mu agent nabwiye ngo nagende iwacu ayibwira umuturage avuga ati ngewe ncuruza inyanya ncururiza hano, ariko nshaka ko n'umuntu uri i Kigali amenya ko neza inyanya nziza, ndi umuhinzi ariko inyanya zanjye ntabwo zibona isoko. Rero arakora iki? Uwo mu agent abasha kugera ku iwacu, aramuhuza abo bose 180 babasha kuba bagenda bahuza abantu bagira impungenge. Turacyagura mu hantu hose hagiye hatandukanye. Deje ubu ngubu nona hari amahugurwa yatanzwe aho ngaho muri Rubavu na Musanze, nizo campaign turimo rero. Noneho tukagira abandi 19 bagize training zo kuba bafasha noneho wa muntu udashaka kujya kuri e-commerce ariko ashaka kujya kuri WhatsApp shop, ashaka gukoresha ngiye mfite WhatsApp yanjye sinakigondera e-commerce ariko nacururiza kuri WhatsApp. Abo 19 tugikomeje no gutraininga n'abandi, numva ko dufite umubare munini kandi ukirimo kwaguka. Abo 19 barabafasha. Umuntu ashobora kubavuga ati ngende icara ngacuruza ako sinabivamo, sinabona umwanya wo kuvuga ngo ndubaka iyo nuzi iyo WhatsApp shop. Muri urwo rwego twamuzaniye umu agent araza amufashe, amwicara iruhande amufashe, yenda niyo nawe amafoto meza atayafite, twebwe abo twatraininze turabize, aramufatira amafoto niyo content arayimukorera. Wowe icyo asabwa ni ukuvuga ati iki igicuruzwa cyanjye gihagaze kuri ibi biciro. Rero urumva ko nibagira impungenge. Ihuzo nka ICT chamber twatekereje ku baturage cyane rwose, buri serivisi yose akeneye, buri produit yose arayisanga muri make. Ihuzo ni ukwisanzura ukaba wakoresha ikintu cyose. Yego.
TV1 kandi ni urubuga rugari natwe muzatugereho tubamamarize kubera ko buriya hari abo mugeraho kuko mwagiye kuri tele ariko hari nk'uwabumva kuri radio cyangwa kuri televiziyo twese serivisi ziratureba rwose ikintu cya mbere ni amakuru tugomba rwose guha abaturage abanyarwanda tubatekerezaho ko hari akantu yaravuze k'aba agenti wenda abantu batabyumva nabi urabona iyo urimo gusetinga online cyangwa se WhatsApp shop yawe uri umucuruzi hari ikintu ukora rimwe inshuro ya mbere urugero nyine gukora liste y'ibicuruzwa byawe gushyiraho ibiciro mbese nkarika twite mu catalog cyangwa se wenda kati nkuko muri e-commerce tubyita hari igihe wumva wenda bikurenze mu minota 20 mu agent bagufashe kabiri cyangwa mu minota 10 then ugatangira ugacuruza none ubwiyo nabonye tege biranoroshye iyo umuntu akoze order ukomeza guhitamo chatting uva nyine ihita forwarding a message cyangwa se order ye kuri nuza kuri shop wasetinze kuri nuza yawe ugahitangira kuza chattinga nawe rero mu agent bari gusetingira mukivuganira byabo ubuntu byara amafaranga bitewe n'uko mugize ariko buri muntu wese agerageze atangira amenyereza abakiriya be niba umuntu aje kugurira mu iduka uyu munsi ubwo ariko ubutaha ntuzigongera kwivuna uzakoreshe buno buryo nawe ubwo yikorera marketing kandi mu buryo bworoshye cyane. Yes, okay, turimo tugenda dusata umusozo w'ikiganiro cyacu ariko sinareka kino kibazo cy'uno warudukurikiye wari kugaruka ati e-commerce ni nziza iranakenewe cyane ariko babanze bareba ikibazo cya delivery kuko nanone uburyo bwo kugeza ibicuruzwa ku bantu biracyane imbogamizi mu Rwanda sinzi uko bimeze yavuze kuri delivery mu Rwanda ariko no hanze ndakeka kibazo cya shipping delivery bikiri kibazo sinzi nimba ari cyo mujya mu gitekerezo cyase ari byabona we awari ariko nta biriho byaramaze gukemura cyane ko buranekeza ko abenshi bakeneye gukoresha e-commerce ari abakora made in Rwanda kuvuga ngo isoko ryabo n'undi riba ririho n'abanyamahanga so yenda turareba delivery hano mu Rwanda ariko tunarebe no hirya no hino nk'umuntu ushaka kohereza ibintu muri Amerika kugeza uyu munsi yaba yenda ari kuri WhatsApp shop cyangwa se yenda kuri za e-commerce muri Nyaruguru no munsi ese umuntu muri Nyaruguru nagura ikintu hano i Kigali shipping iramugeraho gute delivery biragenda gute byanga ibintu bimugereho yes ni ikibazo yarabajije mu munota umwe murakoze cyane twabatekerejeho rwose kuri delivery kuko nicyo kintu cya mbere e-commerce benefiting aho ivuga ngo ije gukemura wa mwanya utakaza ujya muri shop ubageninga ugira ute nicyo kintu ije gukemura twagitekerejeho rero ikintu cya delivery ubu hari ama platform tukorana nayo atanga service za delivery delivering uko tuzi vuba umva nayo iwacu ugomba kwagura ibikorwa byayo bikagera kuri delivery umuntu bikamugeraho direct nimba ari ayodarinze wenda hari nk'uburyo nkuno yarageze nk'umuntu aramutse aguze nka container hano i Kigali hari uburyo bwo yituma irakatwa kuvuga container aguze nk'imifuka nka 20 y'isima ari muri Nyaruguru ubu hari uburyo ishobora guhita imugeraho yego yamugeraho cyane kuko uburyo buhari bwo gukoresha hari amanuze nayo ari kuza azi icyo kibazo urumva abantu ntago babizi ko bihari hari ama platform ashinzwe delivery ari kwihuza umuntu nagende ajye kuri www.ihuzo.rwa arasangaho serivisi zose zigiye zitandukanye namara no kugura ibyo agura yasuye arasangaho na platform zishinzwe kumudelivaringira ibi bikabugeraho kugiye rwose atarinze atakaza umwanya we. Yes, okay, urakoze cyane ikiganiro cyacu cyari business talk hari benshi bari wereje ubutumwa ariko ntabwo byakunda mu isaha imwe nizere yuko tuzabona ihuzo noneho mwagarutse muje muba mutereka tuganire dusobanurire muri rusange abanyarwanda n'abandi bakeneye gukoresha e-commerce mbashimira Nicole wakoze cyane ari nawe turahorana merci beaucoup Vena mukomeze mufasha abanyarwanda nyine gukoresha ikoranabuhanga mwakoze kwitabira ubutumire bwacu n'abashimira mwese muri mudukurikiye kuri TV1 ikiganiro cya Business Talk hamwe nanjye Alphonse Sengiyumva ndetse na Aline Oase mukomeze kugira umugoroba mwiza.